Ni The Phenotopic mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza muri hose kandi mugubwe neza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku busobanuro bw'izina Claude. Niwe witwa Claude, ndagushuje cyane, komeze kugira ibihe byiza kandi ugubwe neza aho uri hose. Claude ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura ufite ubumuga cyangwa se ucumbagira. Claude ni umuhungu ukunda gusaranganya n'abandi, yaba ari amafaranga, ubumenyi, uburambe cyangwa se ikindi cyose afite. Claude yishimira kugisangira na bagenzi be. Claude ni umuntu ugira impuhwe, wibanda cyane ku bikorwa bifasha abandi, akanga cyane abanyabugugu n'abantu bagira igitugu kubera ko ari umuntu wuje urukundo. Aho ari hose Claude aba ari umuyobozi aho kuba umuyoborwa, dore ko yiyumvamo kuyobora ndetse no kwiha inshingano kandi rwose akazikora neza cyane. Claude ni umuntu ugira intego kandi zose akazigeraho, akaba ari n'umuntu ushyira mu bikorwa icyo yiyemeje gukora icyo byaba bimusaba cyose. Claude kandi ni umuntu ugira umwete, ariko rimwe na rimwe akagira amahane cyane aho ashobora kukuvumbukana ukumirwa kuko yanga ibintu bitari kugendera ku murongo. Claude akiri umusore aba ari umuntu wubaha ababyeyi be cyane, ndetse nawe mu gihe cy'umubyeyi akaba ari umuntu wita ku bana be cyane kandi akanashaka kubaha ikinyabupfura. Mu rukundo Claude ni umuntu uzi kwita ku bakunda ndetse no kuyishimira, ugasanga ari umuntu ubagirira impuhwe ariko kandi akifuza ko umuntu yakurikiza amategeko ntagendere ku bintu bidafite gahunda. Ubwo bwari ubusobanuro bw'izina Claude. Wakoze kubana natwe kuri The Phenotopic. Niba utarakora subscribe, yikoraho hasi tujye tubana umunsi ku wundi. Mwakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.